tugiye kwiga irangakamere, tumaze igihe kirekire twiga amarangakamere y'Imana, tugiye kwiga irangakamere rikomeye, irangakamere ryirengagijwe, irangakamere utazasanga abantu bose barivuga kuri ahantu babwiriza ijambo ry'Imana, uzasanga ari gake barivugaho. Ndagira ngo tuze kubana rero muri uyu mwanya turi kubyigaho, tugiye kwiga umujinya w'Imana. Umujinya w'Imana ni gake uzasanga abantu bavuga ku mujinya w'Imana. Abantu benshi bivugira uruhande rw'ibyo bumva bashaka ku Mana, ariko tugiye kwiga umujinya w'inkazi w'Imana. Mureke dusome muri Nahumu bice bibiri, turasoma igice cya mbere umurongo wa kabiri tugeze ku wa gatandatu, turaza kuba tugaruka kuri aya magambo cyane ari muri uyu murongo, nubwo turazinguka mu mirongo myinshi, ariko aya magambo no tugarukaho cyane. Nahumu igice cya mbere umurongo wa kabiri turageza ku murongo wa gatandatu, handitswe ngo, nageze dusome igice cya mbere umurongo wa kabiri. Nahumu igice cya mbere umurongo wa kabiri turageza ku murongo wa gatandatu. Uwiteka ni Imana ifuha kandi irahora, Uwiteka arahora kandi agira uburakari bwinshi, Uwiteka ahora ababisha be kandi abanzi be ababikira umujinya. Uwiteka ntiyihutira kurakara, afite ububasha bwinshi, ntabwo yatsindishiriza utsinzwe n'urubanza. Inzira y'Uwiteka iba mu ishuheri no mu mugaru, kandi ibicu ni nk'umukungugu utumurwa n'ibirenge bye. Acyaha inyanja igakama, agakamya n'imigezi yose, i Bashani n'i Karumeli harahabye, hararabye, n'uburabyo bw'i Lebanoni burarabye. Imisozi iratigitira imbere ye, n'udusozi turayenga, kandi si iterurirwa imbere ye, n'ukuri isi inabayituyemo bose. Ninde wabasha guhagarara imbere y'umujinya we? Kandi ninde wakwihanganira uburakari bwe ukaze? Umujinya we usutswe umeze nk'umuriro, kandi ibitare niwe ubimenagura. Amagambo arakomeye. Rero turi kwiga inyigisho. Ikintu cya mbere tugomba kumva ni uko Imana igira umujinya. Natekereza ko Imana itagira umujinya. Imana igira umujinya. Imana yanga icyaha kandi ikagihanisha umujinya. Igihana mu rukundo, imeze nk'aho ikunze uwo muntu, igihana ihana uwo muntu imufitiye umujinya. Bibiliya igaragaza ko Imana igira umujinya kuko tumaze kubisoma, kandi ahantu henshi muri Bibiliya havuga umujinya w'Imana kurusha uko havuga imbabazi z'Imana. Bibiliya nugenda ukareba muri Bibiliya uzasanga ahantu havuga umujinya w'Imana ari inshuro nyinshi ugereranyije n'aho ivuga ibintu by'ubuntu bwayo. Mu isezerano rya kera havuga uburakari Imana ifitiye abantu n'umujinya barakariye kubera bakoze ibyaha. Mu isezerano rishya naho hakagaragaza ko Imana igira umujinya, ndetse Kristo yaje mu isi kuko Imana ifitiye umujinya abanyabyaha, kugira ngo abonere abantu gukira uwo mujinya w'Imana. Ubushize twize ku irangakamere rivuga ku butabera bw'Imana. Iyo Imana iri guca imanza umuntu ugaragaweho icyaha, ikintu ikora ni uko imuhana. Noneho igiye kumuhana, imuhanisha umujinya wayo n'uburakari bwayo. Uwo gutsindwa ntago imureka, iramuhana. Ntago igitsindishiriza umuntu watsinzwe n'urubanza. Mu mirongo rero twasomye hari ibintu nifuza kugira ngo tuze kureba mu bine,
tubibonemo hano mino mirongo twasomye turi kwiga umujinya w'Imana. Ikintu cy'ambere umujinya w'Imana nuko utunganye utagira ikosa, n'umujinya Imana irakariye umunyabyaha ibifite impamvu yayo yo guhora cyacyaha. Ntabwo Imana ibikoze ikosa rwose kugira umujinya. Impamvu ushobora kugira umujinya bikaba ari icyaha nuko guhora icyambere guhora si ukwawe, icya kabiri nuko ubutabera ushobora kugira uri kuhora icyaha ntabwo ushobora kuba bwuzuye ingano y'uburyo Imana ibonamo icyaha. Okay, uburyo Imana yo icumurwaho ihanamo icyaha, wowe ntabwo wahana icyaha ku rugero rw'uko icyaha kigomba guhanwamo. Niyo mpamvu guhora atari ukwacu, ahubwo ngo guhora ni uko Uwiteka. Amen. Ikindi twumvamo hano nuko ukwera kw'Imana gusaba ko hagomba kubaho umujinya w'Imana. Imana irera ku buryo ikindi cyose kitera nkayo irafuha. Twabonye ijambo rivuga ngo Uwiteka Imana ngo ni Imana ifuha, bivuze ngo ahantu hose hatari kwera kwayo ibiharakariye, ibihafitiye umujinya ukomeye cyane. Ikindi bihabanye n'amaranga kamena cyase bihabanye na karakta y'Imana kuba itabifite umujinya. Imana iba idafite umujinya ntago yaba ari n'Imana yera, kubera ko umujinya wayo uri ugendana no kwera kwayo, uri paralleled with his holiness, ugendana no kwera kwayo. Aho Imana itabona kwera ihashyira umujinya wayo. Rero kwera kwayo gusaba yuko Imana yanga icyaha kandi ikagihanira mu mwuzuro wacyo. Ubutungane bwayo busaba yuko hagomba kubaho ibihano by'umuntu udafite ubwo butungane Imana isaba. Bityo rero aho ngaho Imana ibuze guhanira icyo cyaha ikagihanisha umujinya. Ikindi ku Imana yanga icyaha, urwango rw'Imana rugomba kuba narwo ruri hejuru nk'uko kwera kwayo kuri hejuru. Nimba Imana yera mu buryo buri butagira akagera, cyangwa buri infinite, n'umujinya w'Imana nawo ntushira, nyine uri infinite. Kuko aho Imana ihereza kwera kwayo hakajya naho Imana ihereza ubutabera bwayo igahana cyacyaha igihanisha umujinya, ni mu buryo budashira. Iki kintu nacyo tukomeze tucyumve turi kwiga umujinya w'Imana. Ikindi mu gihe cyashize twabonye ko Imana ari umucamanza utabera, cyangwa se ugomba ko ikindi umucamanza twabonye ko agomba ko afite ubushobozi bwose bwo guhana. Kugira ngo umucamanza abe umucamanza nuko aba afite n'ubushobozi buhagije bwo guhana umuntu wese wakoze icyaha. Noneho n'Imana nayo rero ububasha bwayo mu guhana cyacyaha nuko igihanira mu muriro utazima, igagaragaza ubutabera bwayo bwuzuye ihanisha umujinya mu buryo bwuzuye bw'ubutabera bwayo busesuye. Imana duhe kumva neza iby'aya magambo. Ikindi muri Zaburi 95 hagaragaza uburyo Imana irahirana umujinya wayo. Nk'uko Imana irahira kwera kwayo niko yongera ikarahirana umujinya wayo. Hari aho birigaragaza ko irahira guhoraho kwayo, ariko muri biriya tunywa tubona inshuro nyinshi irahira mu buryo bubiri. Irahira kwera kwayo ikongera ikarahira mu mujinya wayo, ikarahirana umujinya wayo. Kugira ngo tubyumve neza ko tuwasome muri Zaburi 95 tugende duhuza neza iby'amagambo agaragaza umujinya
yifuye imana Zaburi ya 95 murongo wa 10 haravuga ngo narakariye abico gihe imyaka 40 ndavuga nti ubu nubwoko buhora buyoba mu mitima yabwo kandi ntibamenya inzira zanje nico cyatumye ndahirana umujinya nti ntibazinjira mu buruhukiro bwanje nkuko Imana irahira kwera kwayo mu ruhande rw'abantu iri kurahira kwera kwayo biri gutanga nk'umugisha cyangwa se iri gutanga nk'amasezerano y'ibyiza ku bantu iri kurahira kwera kwayo ariko igiye kurahira igaragaza uburyo izahana abantu ngo irahirana umujinya ibivugana uburakari bwayo ikarahira ifite umujinya twibyibukiranye mu Baheburayo 6 kuno bavuga ngo indahiro ngo hari ibintu biri Imana itabasha kubeshyiramo ikintu kitwa indahiro n'ikintu kitwa ijambo ryayo ivuze ijambo ryayo riba ritegeko ku byaremwe byose yashyiraho indahiro ibigira ngo ishyireho ibintu runaka bibiri itabasha kubeshyiramo kugira ngo kubera ngo ibaheshe ihumure tubona irahira kwera kwayo rero ikarahira y'ubwayo iri kubwira Aburahamu ariko kubijyanye n'abantu izahana irahirana umujinya wayo ku bantu igirira neza irahirana kwera kwayo cyangwa se ikirahira ubwayo ariko ku bantu ihana irahirana umujinya wayo ntago ibivuga iri guseka cyangwa se yishimye ibikorana umujinya n'uburakari bwayo bw'inkazi rero mu byanditswe mu cyanditswe twasomye kare tubona ko Imana kandi muri Nahumu tubona bibiri igaragaza ngo ni Imana ngo ni Imana ngo abanzi be ibabikira umujinya ikintu cya mbere tugomba kumva nuko umujinya w'Imana nta muntu numwe kuri isi urawusogongeraho nta muntu urabona umujinya w'Imana nta muntu numwe urabasha ku experiencing gufata umujinya w'Imana na gatonyanga kamwe nta muntu numwe urabona ku mujinya w'Imana ahubwo bira mu byanditswe dusomye biravuga ngo ibabikira umujinya hari ahantu Imana ibika umujinya wayo nta muntu numwe nta kiremwe na kimwe kirabasha kuwusogongeraho Imana ntago iragaragaza umujinya wayo ngo abantu bawumve aho twasomye hose tubona ko Imana Bibiliya igenda igaragaza ko Imana ifite umujinya irakariye abantu irahirana umujinya wayo ikagirira umujinya abantu noneho yarangiza ikarimbura Sodomu na Gomora kuko ihafutiye umujinya ariko biri kugaragaza yuko ikintu ikozo Imana ikozo uwo mwanya ntago ari uko ifashe umujinya wayo ngo abantu bawumve ahubwo irimo iragira ngo itangaze yuko yanga icyaha kandi ifite umujinya irakariye abanyabyaha nta muntu numwe uraba exposed cyangwa se urumva neza ingano y'umujinya w'Imana turaza kureba mu byanditswe byera ko Kristo wenyine ari we wenyine uzi umujinya w'Imana mu buryo bwo ku experiencing mu buryo bwo kubumva ariko nta muntu numwe Imana irashyiraho uburakari bwayo bukazi Imana arimbuye isi yo kubwanowa iharimbuza umwuzure irabarimbura bose bamaraho igira ngo igiye ikintu runaka igaragaza ntago abikoreye kuko iri gusuka umujinya wayo ku bantu ahubwo nubwo abantu bakoraga ibyaha n'abiseri ngo bakikongereza umujinya w'Uwiteka mu by'ukuri ntago Imana yigeze ifata rwa rwabya ijya istokinga mu mujinya ngiri ubasukeho ahubwo hari umunsi yiteguriye
izaha nabanzi bayo biraba ngo ikazaba ribata ngikazaba ribatira munsi birenge bye hari umunsi yiteguriye kugira ngo abantu bazumve uburakari bwayo bw'inkazi kuburyo mu bintu byose byabayeho nubwo tubona biteye ubwoba ntagiye na kimwe imana yigeze igaragaza umwuzuro w'umujinya wayo ku muntu reka dukomeze ture mu byanditswe byera turashobora kugenda tubibona tubonye mu byanditswe byera bango ngabanzi benga ababikira umujinya imana rero ntago irakara nkatwe wowe ushobora kurakara ukagira ikintu ukora ariko yo ngo itinda kurakara noneho iyo umuntu ayibabaje iramwihorera rwose ikamugirira neza ikavuba imvura ababi n'abeza umuntu akavuga amagambo ayituka ikamubika ikamwihorera abantu bagakora ibyaha by'indengakamere ntita isuka umujinya wayo hari irangakamere ryayo ryitwa ngo long suffering cyangwa se ngo kwihangana cyangwa se kubabara by'igihe kirekire ariko ntisuke umujinya wayo hari igihe kizagera umujinya ifitiye abantu ikawubasukaho Yesu yaravuze ngo ngo icyabira cyiza umuntu izasukaho umujinya wayo ngo nuko yaba atarigeze abaho kuko ni umujinya w'inkazi ngo uzarya abanzi bima iyo turi kubona ibintu byose byagiye bigaragara mu byanditswe byera byabereyeho kugira ngo bitubere akabarore bidukangure ahari tubashe kubona ingano y'umujinya w'Imana ntago byabayeho kuko Imana iri gusukura akari bwayo na rwa rwabyo rw'umujinya wayo ahubwo ibyo umuntu wese akora ibyo abantu bakorera mu rwihisho ibyo abantu bavuga Imana ibyo tubatuka Imana mu rwongorerano ukwigomeka kose umuntu akorera Imana ngimubikira umujinya Imana rero izagize kizagera irimbure abanyabyaha mu burakari bwayo bw'inkazi mare dufashe twumva cyane iby'aya magambo reka twihute turebe ingingo ivuga uburyo umujinya w'Imana wagiye muri Yesu Kristo ndaza kwegera imbere gato nze kubabwira ibijyanye n'umunsi wa nyuma niyo ngingo ya nyuma tuza gusorezaho reka tene twumve iby'umujinya w'Imana uburyo Imana yawusutse muri Kristo ni igihe kimwe cyonyine mu mateka y'isi Imana yagaragaje umujinya wayo kugeze guhera igihe isi yatangiriye kubaho kugeza igihe izasoreza Imana igiye kongera gusuka umujinya ku bantu ni igihe kimwe cyonyine Imana asutse umujinya kandi usuka ku mwana wayo Yesu Kristo Bibiliya igaragaza yuko Kristo yikoreye umujinya w'Imana muri Zaburi ya 80 reka mere mu izina rya kera Zaburi ya 80 n'icyenda umurongo wa 32 Zaburi ya 89 umurongo wa 39 umurongo wa 39 haranditse ngo ariko ubwawe wataye kure uwo wasize uramureka wamugiriye umujinya wanze urunuka isezerano ry'umugaragu wawe wahumanishije ikamba rye kuri jugunya hasi wagushije inkike ze zose washenye ibihome bye abahisi bose baramunyaga abaye igitutsi ku baturanyi be washyize hejuru ukuboko kw'iburyo kw'abishabe washimishije abanzi be bose ni koko usubiza inyuma ubuge bw'inkota ye kandi
ntiwamuhaye guhagarara ashikamye mu ntambara wamazeho ubwiza bwe wajugunye intebe y'ubwami hasi wagabanije iminsi y'ubusore bwe wamwambitse isoni. Iyi ni Imana iri guhana Kristo, iri gusuka umujinya wayo wose kuri Kristo. Birigaragaza ko Imana ngo yamutaye muri Kristo ni nk'umujinya w'Imana wagaragaye. Imana yababaje Kristo mu buryo bukomeye, yaramwohereye. Ari inyigisho twize mu gihe cyashize turi kwiga ibya Kristo, ngo uburyo ngo Imana ngo yamwohereye ngo nka ya ntama boheraga, Imana iramwohera ajya mu biganza by'abicanyi b'abanyembaraga b'Abaroma, baramushinyagurira, baramukubita, baramushenjagura, bakamukubita inyama zikavaho, baramwangiza cyane bikomeye kugeza n'isura ye aho utamenya ngo ninde, ngo yari afite ishusho ngo itari yo kwifuzwa. None ikindi, ikintu cyari gisigaye kuri we bamaze kumubaza cyane, baramubamba ku musaraba. Kamabwiye ikintu cyabaye ku musaraba uburyo kinateye ubwoba. Yesu Kristo nta kindi cyari kimufasha keretse udusumari turi mu biganza. Ibiro byose yaramanitse, ibiro byose bimanitse noneho ari mu misumari, amanitse ari guhabwa uwabare bukomeye cyane. Harahana imyanzuro bigaragaza yuko ngo Imana ngo yari kumwenga, ngo iri kumusyonyura, ngo iri kumubabaza cyane. Imana ngo yari iri kumusya nk'uwengesha ibirenge, niko muri byashuwe havuga byashuwe 19:15. Hagaragaza uburyo Imana izasyonyura abanyabyaha, ariko hanagaragaza uburyo Imana wa mujinya wayo wo kwangiza yawugaragaje muri Kristo, ariko binagaragara n'ubundi muri Yesaya 63:3 aho twasomye turi kwiga uburyo Getsemani hari urwengero rw'ibyaha aho Imana yasyonyuye Kristo. Ibyashyo 19:15 ngo mu kanwa ke havamo inkota icyaye kugira ngo ayikubite amahanga, azayiragize inkoni y'icyuma yengeshe ibirenge mu muvure w'inkazi y'umujinya w'Imana ishobora byose. Tubona uyu burakari bwo kwenga mu muvure nyine. Aya magambo ni amagambo n'ubundi akoreshwa barimo barahana Imana iri guhana Kristo. Nk'uko Imana ahamye Kristo, niko izahana abanyabyaha. Kugira ngo tuze kumva neza igihano Kristo yahawe, uburyo cyari kiremereye ku rwego abanyabyaha bo bazagifata by'iteka ryose. Muri Zaburi ya 22 hagaragaza umubabaro ukomeye cyane Yesu yagize. Ntago muri the gospel, mu butumwa bwiza tubona ugaragara cyangwa se bawuvuga, Kristo ubwo arimo kubivuga ibiri kumubaho mu buryo bweruye cyane nko muri Zaburi ya 22. Reka tuwasome twumve uburyo Imana agaragaje umujinya wayo kuri Kristo Yesu. Zaburi ya 22 hatangira havuga aya magambo Yesu Kristo yavuze, eri eri lama sabakitani. Hatangira havuga ngo umurongo wa kera ngo mana yanjye niki kikundekesheje ukaba kure ntunabare, kure y'amagambo yo kuniha kwanjye. Mana yanjye ntakira ku manywa ntusubize, ntakira na nijoro simpore. Ariko uri uwera, intebe yawe igoswe n'ishimwe ry'Abisirayeli. Pasoko kuruza barakwiringiraga nawe ukabakiza, baragutakiraga bagakizwa, barakwiringiraga ntibakorwe n'isoni. Ariko jyeweho ndi umunyorogoto, sindi umuntu, ndi ruvumwa mu bantu, nsuzugurwa na bose. Abandi bose baranseka, bakanshinyagurira, baramema, bakanzunguriza imitwe bati bishyire ku Uwiteka amukize abimukuremo kuko amwishimira. Muri buka amagambo bamunyegaga Kristo ngo ariko niwe wamvukishije, wanyiringishaga nkiri ku ibere rya mama. Niwe naragijwe uhereye mu ivuka ryanjye, uri Imana yanjye uhereye igihe naviriye mu nda ya mama. Numbe kure kuko amakuba ari bugufi kandi ari nta mutabazi. Amapfizi yose, amapfizi menshi arangose,
amapfizi y'ibashani y'abanyambaraga aranzengurutse baranyasamiye akanwa kabo nk'intare itanyagura yivuga tsutswe nk'amazi amagufa yanjye yose arakutse umutima wanjye umeze nk'ibimamara uyagiye mu mara yanjye nenye zanjye zumye nk'urujyo ururimi rwanjye rufatanye n'uhekenyero kandi unkize mu mukungu gurupfu kuko imbwa zingose umutwe w'abanyabyaha untaye hagati bantoboye ibiganza n'ibirenge mbasha kubona amagufa yanjye yose bambwira bankanuriye amaso bagabana imyenda yanjye bafindira umwambaro wanjye ariko Uwiteka ntumbe kure niwe muvunyi wanjye tebuka untabare kiza ubugingo bwanjye inkota icyo mfite rukumbi bikize ubutware bw'imbwa nkiza akanwa k'intare waransubije unkura mu mahembe y'imbogo. Muri kubona kwinginga kwa Kristo ari kumusaraba ari kuvuga ngo mana yanjye ngo niki kikundekesheje. Hari mvugo igigora kuyumva ivuga uburyo Imana yacu yikoreye umujinyi w'Imana. Noneho imvugo muyitondere ngiye kuvuga Imana irapfa sizi cyo mwita gupfa nge ntise gutandukanwa n'Imana. Gutandukanwa n'Imana, Imana yatandukanye. Data yateye umugongo mwana imusukaho umujinya wose w'Imana. Tubibona no muri Zaburi ya 50 muri Yesaya 53 ngo uburyo ngo Uwiteka yashimye kumushenjagura ngo yaramubabaje. Hari ukuntu muri Zaburi ya 53 avuga amagambo ndagira ngo umenye mwitondere imvugo y'ibyanditswe byera ngo yashimye ngo kumushenjagura ni nk'umuntu uri kumirwa nyine yabonye imibabaro ya Kristo ngo n'umunyamibabaro wamenyereye intimba ngo Uwiteka yashimye kumushenjagura yaramubabaje. Nyine mukumva umubabaro wa Kristo Imana iri kugaragaza umujinya wayo ku mwami wacu Yesu Kristo. Iki gikombe cy'umujinya Yesu Kristo nawe ubwe hari igihe cyageze ari Getsemani aragitinya aravuga ngo agira ubwoba arasenga aravuga ngo iki gikombe kindenge azi umujinya w'Imana ukuntu umeze azi gutandukanywa n'Imana uko bimera. Yesu Kristo ne wabonye uku gutandukanywa n'Imana uko bimeze nk'uwahoranye n'Imana iteka ryose aravuga ngo mwami iki gikombe kindenge. Kristo yazi uburakari bukaze bw'Imana niyo mpamvu yaje mu isi kugira ngo adukize uyu mujinya ukomeye w'Imana. Niyo wenyine dushobora kwishamo umujinya w'inkazi uzarya abanzi b'Imana. Muri Kristo honyine Kristo niwe wagotomeye umujinya w'Imana kugira ngo abonere abamwizera bose agakiza. Noneho ngo abantu batamwumvira ngo abantu ngo umujinya w'Imana nguguma kuri bo mutangare nyine ukuntu byanditswe byari bigaragaza yavuze ngo umwizera ntashirwa iteka ngo ariko ngo utamwumvira. Dusome ibyanditswe nyine mu buryo ibi byanditswe bitangaje muri Yohana 3 akoresha amagambo abiri atandukanye ariko afite ikintu agaragaza gikomeye. Yohana 3:36 kandi cyo honyine no mu Batisalonika amagambo intumwa Pawulo irayakoresha. Yohana 3:36 handitse ngo uwizera uwo mwana ababonye ubugingo buhoraho. Noneho hepfo ntabwo handitse ngo ariko utamwizera, handitse ngo ariko utumvira uwo mwana ntazabona ubugingo ahubwo umujinya w'Imana uguma kuri we. Bivuze iki? Umuntu yamwizeye ubuzima bwe burangwa no kumvira, ariko utumvira ni ikimenyetso cy'uko atamwizeye, bityo umujinya w'Imana uguma kuri we. Ni cyo kintu cyakwemeza yuko umujinya w'Imana uri kuri wowe n'ubuzima bwo kutumvira umwana w'Imana. Umujinya w'Imana uri kuri wowe. No mu Tesalonike harabigaragaza, havuga yuko Yesu Kristo naza azaza kugira ngo agire neza bamwizeye, noneho abantu ngo batumvira azabohera. Mu Batesalonike urwandiko rwa kabiri ipanze ya Batesalonike cyo cya mbere umurongo wa 8
ngo hagati y'umuriro waka ngo ahora inzigo abatamenye imana n'abatumvira ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu bazanwa ijyano kibakwire cyo kurimbuka bikwiteka ryose bakorerwa ngo bave imbere y'umwami no mu bwiza bw'imbaraga ze ubwo azazanwa no gushimira abera be kuri uwo munsi no gutangarizwa kubw'abamwizeye bose kuko wamya twabahamirije bwemewe ngo no gutangarirwa kubw'abamwizeye ariko haruguru bavuze ngo abantu batamenye imana n'abantu ngo batumvira ubutumwa bwiza kumvira ubutumwa bwiza turi kubona rero ko Kristo yikoreye umujinya wacu umuntu utari muri Kristo umujinya w'inkazi umuriho reka ngire ku gice cya nyuma rero mvuge umujinya w'Imana ku munsi w'amateka hariho umunsi ukomeye hari ndimbo twahimye ngo haza umunsi tuzumva impanda ngo harabagirane ijuru ryose Bibiliya ikunda gukoresha umunsi kawita ngo ni umunsi w'uburakari bw'Uwiteka muri Maraki n'andi atandukanye ni umunsi Imana izahora inzigo ni umunsi bitwa ngo ni umunsi w'Uwiteka izuba bitwa umunsi w'Uwiteka se nuko nta kindi kizaba kiri kuvugwa kuri uwo munsi mujye mubona ukuntu social media zivuga ngo uyu munsi ngo ni umunsi wa runaka ngo uyu munsi ngo ni umunsi wa runaka uzaba ari umunsi w'Uwiteka Imana niyo izaba nimba nabyita the superstar of the day niyo izabivugwa abantu buri muntu wese azaba ari gutekereza Imana n'utabi n'umuntu wese wabyirengagizaga azayitekerezaho ni umunsi Imana izatandukanya amateka ni umunsi utangaje ngo ni umunsi w'uburakari bw'Uwiteka ibwo Imana izagaragaza umujinya wayo w'inkazi ibintu byose kuri uwo munsi bizahinduka ni umunsi uzinjiza buri muntu muyindi mu bundi buzima bundi ahataba ubuzima n'ahandi hari ubuzima ni umunsi uteye ubwoba ni umunsi Imana izafata ka kabindi kayo rwabya rwayo rw'umujinya ikawusuka ku bantu b'abanyabyaha ikintu cya mbere nshaka kuvuga kuri uyu munsi ni uko buri muntu wese umubiri uzazurwa umubiri w'umuntu wese uzazurwa birigaragaza ngo bamwe bazazurirwa gukorwa n'isoni abandi bazurirwe ubugingo buhoraho umubiri w'umuntu uzazurirwa ubugingo buhoraho Imana izarushanya n'ubwiza bwa Kristo Mafilipi 3 niko twabyize 20 noneho abantu batamenye Imana Imana izabazura ibahe imibiri ibasha kudapfa nyine itazashiraho iri kumva umujinya w'Imana kuko umujinya w'Imana uramutse n'agatonyanga kawo kakuguyeho wayitushiraho sinzi ukuntu nabyita mu Kinyarwanda annihilation nyine wayitubura ariko Imana izazura imibiri y'abanyabyaha kugira ngo iyambike ubushobozi butuma bazumva uburakari bwayo Imana iri kubahanira ibyaha byabo abantu nyine bazazurirwa gukorwa n'isoni aho twasomye ngo bazifuza ko ibitare ngo ibagwaho abandi bazaba barapfuye bose bazazurwa mujya mwibaza ukuntu bazazurwa kuko hari abantu bapfuye kera imibiri yabo irabora ndetse ihinduka ibitaka abantu bayubakisha amazu abandi bagiye bamirwa n'amafi abandi bavirwa n'ibisimba abo bantu bose nta gace na kamwe k'umubiri kazasigara katagarutse nyine murumva igitangaza gikomeye cy'umuzungu injanja ngizarukabo yamize bose ngo noneho bazurirwe gukorwa n'isoni Imana ibambika imibiri ibasha kumva umujinya w'Imana izaba ari imibiri itafite resistance ku mujinya w'Imana izaba ari imibiri ibasha kuwumva mu mwuzuro wayo wawo kandi uwo mujinya ngo bazawumva ngo byiteka ryose izaba ari imibiri itabasha gushiraho kugira ngo umuntu abashe kuwumva byiteka ryose Imana iri guhana abanyabyaha ikintu giteye ubwoba ikindi kindi gikomeye nuko
nta muntu uzabasha kwihangana. Okay, anarije ikintu kiba ukakimenyera ukakihanganira, ariko Imana uburyo izahana abanyabyaha izahana izabashyiraho umujinya wayo ku buryo nta muntu uzabasha kuwihanganira, nta muntu umwe uzabasha kwihanganira uyu mujinya w'inkazi uzarya abanzi b'Imana. Muye Yeremiya 10:10 havuga ko umujinya w'Imana utihanganirwa. Yeremiya 10:10 reka tuwasome mwumve amagambo y'umwami wacu atangaje. Yeremiya 10:10 ngaruka Uwiteka niwe mana nyamana ni Imana ihoraho ni umwami w'ibihe byose, isi itigiswa n'uburakari bwayo kandi amahanga ntabasha kwihanganira umujinya wayo. Nta bushobozi buhari buzaba buri mu muntu wo kugira ngo yihangane umunsi wenda. Okay, igihe cyose umunyabyaha azaba ari guhanirwa ibyaha bye ntago azabasha kwihangana. Handi muri Nahumu twasomye hagaragaza yuko ngo nta muntu n'umwe ufite ubushobozi bwo kwihanganira uyu mujinya w'Imana. Nahumu 1:6 ngo ninde wabasha guhagara imbere y'umujinya we, kandi ninde wakwihanganira uburakari bwe bukaze? Umujinya we usutswe umeze nk'umuriro kandi ibitare niwe ubimenagura. Bivuga ko nyine ikuzimu ahantu Imana izahanira abanyabyaha ngo ni ahantu bahora baburuga, ngo nukurira bakaboroga nta kwihangana kubayo. Ni ahantu habi cyane, nta muntu ubasha kureba undi ngo byibura bakomezanye yambwiye ati humura nta bizashira ibayo. Ntango imibaro ntage nta jambo rihari ryihumure ribayo ngo yenge ibaro wihangana izarangira. Hoya ni ihaniro ry'iteka ryose, na hantu Imana izasuka umujinya wayo w'inkazi. Na hantu Imana yatunganirije kubabaza abanyabyaha, ari ukuntu Imana yatunganyije ijuru ryayo kugira ngo ririmo abakiranutsi. Mujya musoma byanzwe bivuga ngo ngiye kubategurira hanyu, Yohana 14 tukabona ibirigaragaza ngo imihanda ya sipi ku buryo numva ijuru Imana yari designinze mu buryo rishobora kwakira umuntu wayo akumva aranezerewe mu Mana. Ikuzimuho Imana yahatunganyije mu buryo ari ahantu izababariza abanyabyaha, na ahantu sinzi ukuntu havuga, ni ahantu habi cyane. Ubabare bwaho buruta ubwo kuvuga ngo uricaye ku misumari cyangwa se uryamye mu muriro. Ni ahantu Imana atunganyirije kugira ngo ibabaze abanyabyaha, ni ahantu Imana atunganyirije kugira ngo izarimbure umunyabyaha. Ni ahantu habi cyane, ni ahantu Imana yateganyije kuzasuka Satani n'abadayimoni n'abanyabyaha bose. Ikindi, abanyabyaha bazanguye umujinya w'Imana ubuziraherezo, nk'uko ijuru abantu bazabayo mu munezero udashira ubuziraherezo, aho Imana rero izasuka umujinya wayo naho bizaba ari ubuziraherezo. Nta kuruhuka kubayo, nta kurekera, nta poze, nta kumva byibura uhawe break time yo kuvuga ati bagukubise inkoni zingahe ugiye kuruhuka gato ugaruke bongera gukubite izindi nkoni. Oya, na hantu Imana izaba iri gusuka uburakari bw'inkazi bwayo. Birya bango bazarira ngo hakinyamenye, tekereza kuri kugeza igihe utangira guhe kinyamenye. Na hantu hatazaba igihe, kuko Imana izaba yakuyeho ibintu byose bimenyekanisha igihe kugira ngo babare by'iteka ryose. Muzika Imana yashyizeho izuba shyiraho n'umwijima kugira ngo abantu bamenye iminsi n'ibihe. Aho ngaho nta bizabihari, ahubwo ngo ni ahantu Imana izaba iri gusuka umujinya wayo mu buryo budashira. Ni ahantu haba umubaro w'iteka ryose. Ikindi, nta migambi ibayo, nta plan, nta kuvuga ngo mfite gahunda ejo, nta kintu kindi gihari keretse kubabara ubutitsa.
nemamvu nyine iyo turi kuvuga ngo ngabantu bahunga umujinyi uzatera uburakari bukomeye hari igihe nyine tubibwiriza nk'abantu batari kumva neza uburakari bw'Imana nta annihilation nta gushiraho ntago bazagira igihe ngo barangire ahubwo bazaba barabyiteka ryose ikindi nta gihe gihari abazahanwa ngo Imana izisubireho irekeye kubahana ngivuga iti ishyireho second chance yo guhinduka ivuga iti noneho turabona rwose bababaye reka tubashakire ubundi buryo bwo kugira ngo byibura niba hari abantu byibura bamaze kwitekerezaho bamaze kubona ko bacumuye kuma nta mahirwe ya kabiri abayo n'ahantu Imana izabiri gusuka umujinya w'iteka ryose nta mahirwe y'agakiza n'ahantu hatari imbabazi z'Imana n'ahantu Imana izabiri iri guhanisha umujinya wayo muri Zaburi ya 77 umurongo wa 10 hagaragaza uburyo mu mujinya w'Imana nta masi nta mbabazi z'Imana zihaba Zaburi ya 77 umurongo wa 10 haravuga ngo Imana ni ikibazo uyu munyazaburi yabazaga Imana yibagiye kugira neza umujinya wayo utumye ikingirana imbabazi zayo okay hari ukuntu Imana izageza igihe kubwo umujinya ifitiye abanyabyaha ikingirana imbabazi zayo izigumanire nirangiza isuku umujinya wayo ahadashobora kugira imbabazi z'Imana nta yindi gahunda yo gukizwa izaba abantu bamaze kurimbuka ngo bahabwe andi mahirwe y'imbabazi nta mahirwe y'ubundi buntu nta mahirwe y'agakiza bizaba birangiye destiny y'umuntu izabigezweho ibirangiye nta yindi second chance ubuzima yabayeho azaba ari kuhemberwa azaba ari kugorerwa ingorano yari yo kurimbuka by'iteka ryose ntago Imana izageza igihe ngo yisubire ihindure agenda yayo ivuge ngo abantu bahanwe ngo mureke tubagire imbabazi cyangwa se ngo ivuge iti reka bashireho noneho byibura birangirane noneho akomeze habi by'umunezero gusa bazashira bazahanwa by'iteka ryose iyo turi kuvuga umujinya w'Imana ntago ari inkuru mpimbano ntago ari amagambo y'abantu ngo babwiriza ngo ari abantu bigize abantu mwene data Jacques yigeze abivuga ngo n'abantu ngo babakubanye ngo birwa ngo bakubana bavuga ngo ibyo bintu se ngo bizaba ryari ariko ndagira ngo mbibutse ngo ibyo ngibyo n'ubundi mu gihe cya Nowa niko bavugaga ariko ngo umwuzure waje urabatungura Imana rero yaremye isi n'ijuru Imana ikarema ibintu byose bikabaho nawe ikakurema hari umunsi uzahagarara mu rubanza uyifacing amaso ku maso hari bamwe bazatinya guhagarara imbere ye ngo bahinduke ubwoba busa urubanza rw'Imana cyangwa se uyu munsi Imana izagiraho umujinya ntago Imana izaguteguza ntago Imana izateguza ivuge ngo rero mwitegure ngiye kugaragaza umujinya wanjye oya bizaza bitunguranye nkuko umujura azatunguranye ibi nabyo bizaza mu buryo butunguranye Imana izabagwa gitungo ize ihore inzigo y'abantu bose batemeye Imana ibahane ibohere aho izahanira abanyabyaha bose Imana ntago iyo umuntu ayicumuyeho iramwihorera ntago itihutiraho imurekisha kumureka imyaka ijana ntibyibagirwa ariko irabibika umunsi ukwiriye ikazasuka umujinya wayo ku banyabyaha impanda y'Uwiteka nivuga abantu bose bazayumva mu isi yose izumvikana nyine mutekerezo umunsi ukuntu uzawumeze impanda izavuga isi yose yumva impanda y'Uwiteka abapfuye bazayumva bazuki abantu bazukire gukorwa n'isoni abandi bazukire iby'ubugingo buhoraho abantu benshi bazashaka ngo guhunga mu maso y'Uwiteka ngo bari guhunga ngo batareba mu maso ya Yesu Kristo wa wundi bakobaga wa wundi
ubutumwa bwiza bwazaga bakavuga ati ibyo bintu muvuga ni igipindi wa undi basuzuguraga ngimana ngizabatungura bose babone ngo bya bindi batinyaga ngo bibagezeho niko mu migani havuga ngo bazati ngo kandi bibirivuga yuko ngimana ngizabakina ku mubyimba ngo bya bindi ngo batinyaga ngo bibagezeho abantu bose bazatungurwa haba bizera n'abatizera buri muntu wese azatungurwa kubona umwami Imana ahagaze mu bicu uyu munsi razagaragaza imbabazi agaragaze n'umujinyi cyarimwe bigaragarira cyarimwe nkuko byigeze bigaragara ku munsi wa Yesu Kristo mbabwira ikintu gikomeye ubwo Imana hanaga Yesu Kristo mu mujinya wayo hari ikintu cyabayeho burya nimutekereze ko ari umugabo wafashe gusa inkota ni Imana yarimo ijyanga making a sure ko nyine abantu bamenye ko Yesu yapfuye koko uri kubyumva no mugiza biri kurimbura abanyabyaha izabahana ariko iri hafi aho ngayi kureba ko igihano bahanwe kikwabaza nkuko ishaka ko bagomba kumva umujinya wayo ikomeze iwenyegeze ibumvishe ibahane mu mujinya w'inkazi uzarya abanzi b'Imana murekere turebe icyo twigira muri ibi bintu uko tubyize by'umujinya w'inkazi uzarya abanzi b'Imana ikintu cyambere nuko dukwiye guhunga umujinya uzatera tukihana tukizera Yesu Kristo Yesu Kristo niwe buhungiro bwonyine dusigaranye. Imirimo yawe ntiyagukiza ubwenge bwawe nta kintu kimwe ufite cyatuma turokoka uyu mujinya w'Imana w'inkazi. Kristo wenyine niwe wawikoreye kugira ngo acungure abanyabyaha. Hari igihe ibi bintu tubo tuvuga ushobora kujya ukabipasa undi uriya nawe n'ababyumva ngo umushyitsi waje n'ababyumva umushyitsi abyumve ariko nawe ubitekerezeho umenye nta gushidikanya yuko uri muri Kristo kuko hari abantu bazabebera imbere ye bavuge ngo twakoze ibi bintu mu izina ryawe nanjye ndibwira twabwirije iby'umujinya wawe ariko ababwire ngo mwumve imbere sinigeze mbamenya bajye aho bazahanirwa igihano cy'iteka ryose dukwire kongera tukisuzuma tukamenya nimba turi muri Kristo koko ushobora gushidikanya ibintu byinshi ariko iki ngiki nicyo tutagomba gushidikanya ushobora gushidikanya inzu utahamo ukagenda ukibagiruka kumanga mu rugo rw'abandi ariko ukongera ukagaruka ibi ngibi byo ntukwiriye kubishidikanyaho ugomba kumenya neza nta gushidikanya kuri muri Kristo Yesu wihishe umujinya w'Imana muri Kristo Yesu ikindi kindi nuko ushobora kuba wumva ibi bintu tuvuga ari igipindi cy'abantu babwiriza iby'umuriro byo kurimbuka iby'umujinya iby'uburakari bw'Imana iby'amaraso ariko rwose nta muntu wavuye kuzimu ngo aze mu isi avuga ibiri kuberayo nyamutunzi yageze yifuza ngo kugaruka baramubwira bati ntago bishoboka abafite Mose n'abahanuzi nibatabumvira naho umuntu yazuka ntago bakumva nta muntu wagiyeyo ngahanwe ngaza tubwire ukuntu bimeze ariko mbabwira ikintu giteye ubwoba nuko uwateguye umuriro w'iteka cyangwa se nyirumujinya nyirukugira ari we wiziye mu isi kugira ngo atuburire atubwire iteka by'abantu Imana izahanira abanzi bayo ntabwo dukeneye ikiremwa muntu kize ngo kibidubwire Imana ubwayo niyo yizira bitwibwirira mu byanditswe byera turabibona rero wihane wizere iby'ubutumwa bwiza igihe niki cyo kugendererwamo ikindi kintu twigira muri inyigisho y'umujinya w'Imana nuko abakijwe twese dutegetswe kubana n'Imana dutinya duhinda umushyitsi twabisomye kare yuko Imana ari umuriro ukongora ngo dusoze agakiza kacu mu Filipi 2:12
ngo dutinya duhinda umushitsi twanga ibyaha bizanira umujinya w'Imana abatumvira tukayagira tuzi ko ari umuriro ukongora nta kuyisenga nkahari murumuna wawe nkahari mukuru wawe ubwira amagambo yose ushaka ukubaho umeze nkaho Imana nyine ukayifata nkaho ari iki sinzo ko nabi ari nka copy wa muntu ubwira ibyo ushaka byose cyangwa se nyine ukabana nayo nkaho ari mugenzi wawe. Imana ni Imana y'umujinya ukomeye w'intazi. Nta gukina n'ibyayo, nta gukina n'ijambo ryayo. Tugomba kuyubaha tuyitinya, tugomba kuyigandukira tukayikorera nk'uko yabitegetse. Nta kuzana umuriro w'umunyamahanga, nta gukora kavuyo mu bintu by'Imana, tukabaho ubuzima bwejejwe tukayiberaho tuyitinya tutayibangikanya n'ibindi byari byo byose, tukayiramya tutayivanga n'ibintu byo mwisi, tudakunda isi tuyikunda nyine tudatandaraje. Abakijijwe duhamagarirwa ubwo buzima bwo gutinya Imana. Ikindi kintu tugomba kumva muri irangakamere ry'umujinya w'Imana nuko tugomba kubwiriza abantu dutekereza umujinya w'Imana. Pole yavuze ngo igituma ngiye mbwiriza ngo mbwiriza abantu ngo mbikoreshejwe ngo n'igitinyiro cy'Uwiteka mbite n'uburyo ntinyama Imana, mbwiriza nyine abantu mbabona nk'abari kurimbuka, mbabona nk'abantu bagiye kugwa mu muriro w'Uwiteka ryose. Hari imyumvire idasobanutse tugenda nyine dufata nabi, tugafata Calvinism nabi, ugasanga umuntu yirengagije kubwiriza ubutumwa bwiza ngo Imana ngo izabakiza ngo n'ubundi abata kambabwire. Yuda yaravuze ngo tujye tubabwiriza nk'ababahuvuza mu muriro, tubabwirize ngo tubakirishe ubwoba. Muri Yuda 23 ubutumwa bwiza tububwize tubona abantu nk'abari kujya kuri imboga, tumeze nk'abantu bari kubahuvuza mu muriro w'inkazi uzarya abanzi b'Imana. Ikindi kindi tugomba gutekereza gikomeye nuko tugomba gushimira Kristo no kumukunda, tukanezerwa ko Imana dukishije umujinya w'Imana. Nimba hari ikintu cya mbere kinejeje ni ukuba munsi ya Kristo Yesu ukihisha muri we umujinya w'Imana, ukihisha muri iyi nkuge mu gihe umwuzure uje, ukaba wihishe muri iyi nkuge ariyo Kristo, we ubasha kugerwaho n'uyu mwuzure wose ariko akareremba hejuru akajya hejuru yawo. Nta kintu cya mbere rero kinejeje nk'icyo ngicyo nko kuba uzi neza yuko umujinya w'Imana twawukuweho. Bibiliya niyo ivuga ngo Imana ngo ntago yatugeneye umujinya, mu Batesalonike 5:9 ngo bwimbo yatugeneye agakiza gaheshwa no kwizera Kristo Yesu. Imana ishobora kuduhana, ishobora kuducyaha, ishobora kutunyuzaho ibiboko bikomeye cyane, abandi bashobora no gusinzira ku bw'ibihano by'Imana, ariko abari muri Kristo Yesu nta mujinya, nta gatonya ngana kamwe k'umujinya bazigira bavuga, kuko Kristo wose yawikoreye. Rero muhunge mwirukanka, duhungire kuri Kristo, we twihishamo umujinya w'inkazi uzarya abanzi b'Imana. Mureke dusenge. Umukiza ubwo azagaruka afite icyubahiro cy'ubwiza bwe, abatari bezwa bazinjiriwe mu biro ry'ubuntu.